nahamagawe bikomeye mpamagarwa ngeze ku ikesi ya mitsingi n'amacupa umuna abantu bajyaga bambwiye ngo nuka azajya uvuga hana Imana yagukuye kubera iki njye mvugira Imana Dawidi yigeze kubwira amina yigeze kubwira umugore waramubwira ngo njyewe nabyiniraga Imana yimye so ubwami ikanyimika yamubwiye ijambo rikomeye haleluya nagiriraga Imana yimye iso ubwami kamukura ku ntebe ikanyimika nira ndakurahiye iyo watumbiriye uwiteka Imana ugatumbira umusaraba ntago bahiteza n'ukuri kwima kandi ubwo Germaine mubona meruse gusengera papa kira kanseri umwe wari kirara wa wundi winjiraga mu rugo bakiruka ngo arinji umeze nk'agaca kageze mu nkoko eh mashini yange arayijyana telefone yange arayijyana amafaranga yange amina ariko iyo bambonye baravuga ati mushumba mbabarira uzumeshe umugisha kubera ko nago nyiba Yesu yaminduriye amazina Imana ishimwe Imana irakora cyangwa ntikora nabwirisha abantu abakoga benshi twakoranye uburaya amina abenshi bari muri sauti kwa rugamba aho usengera barine twaragendanye cyane amina nakoraga mu mifuka na teranjonogo nkumva ari narambye ati Germaine bazakwica umunsi bagufatiye makaboko bazakafuna ariko uwiteka Imana arandengera ni Imana iturereraho tutareba ni Imana iturengera hamwe tutakwirengera komera Imana amashyi zamura haleluya ibyo bintu nakoraga ntago yari njyewe mfite imyaka 12 ndagira ngo nkubwire ngo nimba ufite abana ujye uhaguruka wabasengeye nimba ufite urugendo uhaguruke wahamagaye Imana uyibwire ngo mana bo ngiye guhura nabo nago mbasi ni wowe ubazi undindira abana ubambika amaraso y'Uwiteka Imana ibarinde mama aranjyana ngo anwara mu cyaro amina ntago mvuka mu rugo rukennye ntago ibyo byose nabikoze kuko nabuze ibiryo nta nubwo nabikoze kuko nabuze minerivari njye nigaga ibihembwe bibiri igihembwe cya gatatu abadayimoni bagahita bambwira ati reka nkubwire Uganda bakamiliyoni bafite ikirori hakagenda nje abandi bakiga bagakukusa njyewe nibereye hehe Uganda ndi muri za sunda mpaka once nari nzi kubyina rero utagira ngo amina za Sky Hotel abantu benshi baranzi mu bimansuro papa yigeze gufungisha Sky Hotel amina ko nari mutoya umunara mbona kuri stage areba ukuntu nambaye ubusa areba ibintu ndi gukora aravuga ati ntabwo ibi bibaho ahamagara papa mu ijoro ati ngwino urebe kabaye polisi baraza baratunyata baratujyana bafungiraga kwa Kabuga ngeze yabonye bagiye kunyinjiza iyo wabyaye umwana bajya baho ngo ubyaye kibo zirakirigata kandi nkagira papa nkunda arebye ahantu bagiye kunyinjiza ati hoya mu mugaruzi kandi ari tekinike z'abarozisha Imana ikwimanira inyenyeri Imana ikurindira inyenyeri namaze kumenya yuko bajya bamenya makuru bakatwibira inyenyeri sha Imana ikurindira inyenyeri akabarozi uyu munsi karashoboka amina iminsi bakoroze ni myinshi ariko ngo iminsi bamyinshi gahinka numwe komera Imana amashyi guha imyaka tugikizwa baravugaga ngo nta minsi bazamaramo ubuse bari kuvuga iki koko reka nkore ubukwe murebe Reventuiti z'ukwa karindwi amina Imana izanyicira igini rinogonorera ipfa Imana ikwicira igini amina nuko azajya wemera ko amagira akina mu byawe kuko dufite Yesu turusha imbaraga mati haleluya Imana yagiye inyuza mu bintu bikomeye iyo uzakomera iyo uzabukomeye uca mu bikomeye umunsi wa mbere mpamagarwa amina
ninjiye mu rusengero ndebye ukuntu abantu barimo gusirimba ndarira nibuka makabutura nambaraga agera mu nyo amina ntago nari nzi kwambara ndakurahi imikondo tukayanika niwite kureba yuko hari ikibunda niwite kureba yuko hari imbeho ugasanga umukobwa yitunatunye hariya ngo ategereje umugabo nazi nimba hari buze amina nagwazi nimba hari buze umwicanye nazi nimba hari buze umuntu muzima we gusaba rapfa kukubwira amafaranga ukayora ndajya ngo umenyeshe ngo bari bakoga bari ku mihanda urebye akenshi usanga nabataribo kuko nawanga ibyiza nawanga kuba mu mahoro nawanga kuryama ngo asinzire bara naba daimoni baba baragiye babatera amina umugore aramfata mu myaka yanjye 12 nacyo namugize nari umunyabwenge mu ishu twari turi muri vacances amina abarozi bavuga neza kubi mama aransiga nsiga ku rugo mu gitondo bo baragenda bajya guhinga amina bansigira inkono yamateke barambwira ati Germaine rero izi n'inkwi basiga bazitemaguye nubo n'umuriro uzimye ujye wongesa umugore araza asanga byanananiye arambwira ati mwiriwe ni mwiriwe abaha arambwira ati ndamusubiza ni mwiriwe mbona yangezeho ati bimeze bitere ni byiza ati se umuntu watinyutse kugusiga ha kubera iki yagusize umwana w'ikigaru utarigeze uvukiramo mu ruho ndamubwira ni nange simbizi nabonye bansiga ha abantu bo mu cyaro bazi gucana kuko yarazi nibyo agiye gukora tekinike ze asigacanye pe aravumbika ku buryo twagarutse dusanga amatike yahi arangije ati sa Germaine ntanyo tufite amina ndagira ngo nkubwire ngo ibikubwira byose ko bigukunda siko bigukunda haleluya injuti ya mbere uzahungiraho ni Yesu injuti uzafata ugakomeza ni Yesu yego ni injuti zibaho ariko injuti itazagusiga ni Yesu Yesu no mu rupfu murajyana amina ariko abandi barashingura bakagutaho ngaho bakagenda na sona nyoko ariko Yesu murajya ni inshuti idahinduka amina ha umugore arangisha aranga ati Germaine ntanyo tufite ndamwarinda yifite ati tugende ngo he umutobi abaranambikanya aranjyanya aranyihereranye ankubise igicuma cyakinda ariko kimwe kivuye mu badayimoni bamwe bamaze imyaka nk'ijana banywera arambwira ati gotomera nakurura nkumva nibikururika nkumva ratongera uzapfe wangara zapfe ntacyo maze bazakwicire ku gase si uyu muntu yasaze nge ku mutima numvaga yasaze uzapfe wangara n'amashuri ntuzayike umva imivumo bakuvumye uyu munsi witeka Imana yikureho aravuze ko ntacyo wizimarira uyu munsi witeka Imana ateye kugira icyo wimarira mu izina rya Yesu umugore anyicira inyenyeri ntacyo namutwaye ariko Imana ishimwe ko ubundi gusengera abana b'ibirara bagakizwa amina n'Imana ihindura amateka abantu bagahindura amagambo umugore aranongera uzapfe wanga akimara kubirangiza ku mugoro abandi batashye numva gatima karambwe ati inage mu isakoshi y'umukecuru urebe ko hari akarimo ngeze musanga hari niza bitanu nahereye ku noti by'ibushye ya bitanu ndayora nyikenyerera bura rero satani ni umugome arakubesha ati bakino kintu agahita arabura na nyiracyo ati ngwino urebe ibyaba mama ajya kuzinga imyenda ageze mu mafaranga ati ndaburamo amafaranga Germaine ngwino nari nzi guhakana nari mfite ijwi rimbwira ngo iyo nufata ntuzarekure amina arambwira ati amafaranga yanjye ninagapfa aho kuranyanga ubundi wazanaga hagukora iki ko njye navukiye mu mujyi sinigeze ngusaba kujya mu cyaro ubundi urambaza iki ati Germaine ndagusaka kandi ndayagusangana ibaze ko satana gushuka ngo wibe nanakwereke naho uri buhishe amafaranga nyafite aho abwiye kunsaka ntangira gutitira akoze mu mufuka barayazamuye ati ibi ni ibiki atangira igiti gukubita wa muroza zahiruka ati bigenze bite ataranye ibyo ati mbabarira mureke
atushobora gusanga ari abadayimoni bamushutse kumbaje kureba ko technique zakoze. Amina. Aramfasha ranwa yansubije Kigali. Ndi umwana mwiza uzi kumesa uzi kubyika nkakora. Nge sinzi no kuryamira kuko mama yakundaga kumbwira ijambo akambwira ngo iyo umuntu arisinziriye cyane ngo asarura ingonera. Ariko ngo iyo umuntu abyutse agakora abona umugisha agakomera. Arambwira mwana wanjye impamvu nubatse ama etage nkakomera ntabwo naryamiriye. Amina. Narakoze ndangije ndanasenga. Haleluya. Nuka juvi wawe udasenze. Nuka juvi wawe utabwiye Imana ngo mana nkurindishije uyu munsi ugendane nanjye urindi ntambwe z'ibirenge byanjye kugeza umunsi urangiye. Ni Imana ikora. Amina. Ubwo ibizami bya amanota yaraje bahita bambwira ko natsinze bitanjya kwiga ahantu bita mu Ruhengeri. Amina. Ngezeyo nizi bihembwe bibiri ni cya gatatu ndiga ndatsinda ngize amahirwe mbona nikubise mu wa kabiri umwaka wa kabiri sasa. Igihembwe cya mbere abandi bajyaga kwiga nge nkasigara muri dorotwari nirwaje ndi gusaka amavarisi uwazanye kaja de poche nabaga mfite amafaranga. Reka mbabwire ubutunzi butarimo Imana ntacyo bumaze. Haleluya. Imana iguhaye ubutunzi iguha n'umugisha. Amafaranga nk'abanyafite ariko mfite ubwoba vuga ni banyirayo umunsi banguyeho nzabigenza gute. Uwikubise mu ivarisi ati ndambuza amafaranga yanjye nkahita njya kumufasha kureba ninde ukwibye kandi ni njyewe. Hari abantu badushinyagurira kandi aribo baduhemukiye. Hakambwiye ati baranyibye niye babawe nuwo ninde wibye kandi ni njyewe wabiyogoje. Amafaranga ndayahekenya umwaka wa gatatu mwikubisemo ahangwe imisima myinshi gahimwano nza gusiga muri dorotwari kumbi harimo umwana wasigaye uryamye arwaye abona nsosorotse mu buriri abona ndagiye kumbi ni Jeremie n'utwiba abona nikubise mu ivarisi ya mbere abona nta kintu mbonye abona nikubise mu ya kabiri abona nyasosoroyemo abona nikubise mu ya gatatu umva ndayajagajaga kumba rikondeba ndongera ngo vitamini form nurira mwidirisha nsubira mu ishuri kumbi nafashwe. Uwami atangiye gutaka ati ngiye w'umujura namubonye kaina n'umwana w'umukire bazana ku ishuri n'imodoka wamubonye ninde ni Jeremie njewe nashiraga niso ningira na mahane njewe unzihe nundi munsi nibiyehe bagusake barambaza Jeremie ufite amafaranga angahe ngo ufite ibihumbi 10 kuko we nari nibye ntago nari nyasa barebye basanga ibihumbi 100 none si ibihumbi 10 bibaye 100 gute Jeremie ne kuzana umubyeyi ya ndagenda umfa ngeze mu isoko rya Ruhengeri ndavuga ari kubundo ubu umubyeyi ndi buje kuzana dataranyica agira amahane nago umwana kunanira ngo kukutazi guhana yarakubisa araruha yarakubisa bigera baravuga ati Jeremie none aho bigeze keretse ni mwica nange nkiyahura kuko uwabikoze niyo ntego yarafite yagiraga ngo data zangu bitanyice nawe yicwe n'agahinda yiyahuri abadayimoni batsindwa mu izina rya Yesu abaguteza iminsi utabarwe bareba mu izina rya Yesu Kristo Imana irashoboye. Ndareba magarara mu isoko rya Ruhengeri mba mbonye umugabo wa mbere aratambutse mbona umuntu w'umugabo umugabo tujya duhura n'ubu ngo bakambwira ati sha pastor Imana igira neza. Umugabo ndamugani wamba bari ukajya kumvugira ku ishuri ko banyanga. Umwana w'ikirara rero yumva ko abantu bose bamwanga. Baranyanga, baranoteza, bambeshye ngo nibye kandi nago ari nje. Iwacu ni kure, nani tike mfite. Ubu se ndava Ruhengeri nikubita Kigali biragenda bite?
umu papa ati ngwino urari wanje ndagiye ndaranye nabandi bukiye mu gitondo aranshogosheranye no kwishura tugeze kwishura tukicara ku ntebe tugomba twicaragaho dutegereje ba directrice ko baza uwambere umwana wa mbere barinjiye abona batangiye kumujwigiriza numva arambiye ngo Jeremy ngo nikurikira ngo nikuriya cya prefe wawe kireba ngoko kigira amahane ndamwe ariko se ko nakwemereye bitanu ibyo prefe areba birakureba twagira ukamvugira ubundi ukabirangiza nka ugatahana nange nkigumira mu kigo ati reka ati mva umuntu ureba kuri ukubita kuri yashkwishkwishkwi fata bitanu byawe uko mbivuga animatrice ari kutureba aza twegera aravuga ati ibyo ari byo byose ntago Jeremene yavugana n'umubyeyi we batongana umubyeyi yabaye guhaye n'urushyi araza kinyegera yumva ndi muri ma bitanu byanje ubundi waje ukamvugira ubundi bikurebaho iki genda umvugire nibirangira n'ushake n'uzabe data nanawo nkuse ati Jeremene uyu muntu mukuye he nini papa ati ndabarahiye da anwe ku muhanda ku isoko ayayaya ndavuga noneho kamba yeho ndavuga niyo mvugisha ukuri kare nkaje no kubibwira iwacu hakiri kare ubu noneho ndacahe abadayimoni bakora akagushuka ati nyirurugo yagiye katayo ugakatayo ngo ugiye gusambana wamara kwikozayo akwita yumva ijwi rivuga atari ku bundi nago wibagiwe ikofi kandi ubwo warangije kugira gute kumwinjiza mu cyumba tayara akabagwaho nuko dayimoni akora nta cyiza cye wicyakora nuko gutamaza no kugusebye niyanaguhishaye iyo abonye bigukomereye aragenda akajya nko muri metero umunani agahamagara abantu bazi kuvuza induru ati mu murebe yasambanye mu murebe yibye ndavuga ni ikambayeho reka ntahe ndataha ngeze mu rugo mba ntangiye kuvuga ngo baranyanga bande se bakwanga ku ishuri banumye bambwiye ngo mbazane nimunjyaneyo ahubwo munshakire gisterne ni babi nimukomeza kungumisha bazamvunagura bazananyica papa ati hoya ibi ntibisanzwe tugere ku ishuri menye icyarico buke mu gitondo ndigagaza ndiremeshya ntanarwaye ati byuka Jeremy byuka ndaguha ibinini ugenda ubinywa ariko tugereye turagenda tukimara kwikubita ku ishuri bati Jeremy uzi ibintu yakoze yazanye umuntu arabeshya ngo ni se undi ati karabaye mujye mukurikirana abana banyu ku ishuri amina haleluya hari umubyeyi baterera iyo umwana agaheruka agenda agaheruka agaruka amina ariko burya igitsuri n'isengesho birakora turagenda tugeze ku ishuri arangije yumva ibintu bandega ati ntacyo mumumpe mutaha tugeze mu rugo dore igiti ntago yarazi uko byagenze urumva watongereye yabaririzaga makuru yakumva ko Jeremene yatuze uti natuzaga gute habaga ari nko muri weekend nkabyuka nkakoropa nkamesa Jeremene nkamara icyumweru meze neza yabaririza makuru yamenye ngo Jeremene ameze neza agahita yiruka nkakajya kongera yari yarangize nkuko wafata igifufuma ukagita mu mazi umuyaga yuze ugitwara aho ushaka ubwo yaba yasuyemo nkahita numva ijwi rimbwira atari kuzi n'ibindi i Burundi baroriro ikiriyo ikirori cyahi nimbi kirori cyahi yaje Tanganyika Tanganyika hazi wowe umva mfite amatsiko yo kureba Tanganyika nta nunumyeyo nkagenda nk'enjoyinga nabashanera nabaroriro amina abastari hose nkakata ndagenda niyandika wa matati waje dore ngaye buraru kuno umuntu avuga hani imana yamukuye amina ariko dufite ibimenyetso byahana imana yadukuye amina haruko nabona nka kenda kadoze neza ihindura impapuro tuyandika huko reka mbabwire Yesu arashoboye nacyakindi wabonaga gikomeye abari cyo jyewereka Yesu kimwe ubona bitari bukunde abari cyo wereka Yesu Yesu nuka muzanira utuntu duto byuza na bya bindi bikomeye kuko Yesu arashoboye njya gusengera papa ngo akire kanseri nabwiye imana ngo mana hari ibyo ndambiwe nimba data taranyishe nimba taranyirukanye ahubwo akansengera nanyirukane
yarashaka ahantu hose bakavuga ati dore papa wa yanda nanyirukankane akabwo gakomeza kanamba kuma ni gute wakwemera ko yicwa na kanseri kandi abaganga bavugaga ko ari inzwa ridakira ndarakara ndavuga ni hoya ntago bishoboka mbira satani neka nkubwire wangendesheje kenshi ariko uyu munsi akawe karashobotse uyu munsi aka satani gashoboke kuri wowe uyu munsi imana iguhindura amateka uyu munsi imana iguhindurira izina imana ishe ndabahuza ndababwira ngo uyu munsi narakaye ndashaka kugira ibintu rakarira ugakabwira imana ikabikubita ikabikura mu nzira ndavuga ni ntago bishoboka mpamagara amaraso y'imana mpamagara imbaraga z'imana numva ijwi riramanutse ndamubwira ngo uvuka ni imana imbwiye hey irambwiye ngo umunsi w'ejo ayayayaya ari ijambo nkunda rivuga ngo hari kurira kwararira umuntu ngo bwacye mu gitondo impundu zikavuga komera imana amashyi menshi cya ni imana ijya yisha imigambi yishakura kugira ngo isoze icyo yavuganye na imana numva ndayumvishe ayayaya ujye ubwira imana iguhijwi kumva ijwi ry'imana ni byiza irambwe ngo mubwire ngo ejo najya kwipimisha azasanga ari negatifu azasanga na kanseri afite mba ndabivuze bati Jeremene ujya wikoraho ibintu uvuze nituramuka tumujyanye kumupimisha tugasanga aracyarwa ntuzongere gukandagira ndavuga ni kambayeho nikubita mu butayu mpamagara amaraso y'imana mpamagara imbaraga z'imana imana irambwira ngo humura namukishije njye nari yo mfashijwe mitana ndataha mu gitondo nk'ejo bigeze nko mu masaha munani arampamagara papa arambwira ngo Jeremene imana yaguhamagaye igufiteho umugambi mwiza iyi mana waguhamagaye ntuzigeze uyireka ntuzigere utatira igihango wagiranye n'imana kubera ko muri wowe harimo imana ikomeye nakize ndavuga ye arambwira ati nageze kwa muganga basanga kanseri ni negatifu basaza bangiye bati hoya n'amerika mujyeyo amerika bikubitayo basanga papa nanone kanseri ntayo komera imana amashyi menshi cya asigara n'ikibazo cya sonde sonde irababaza yajyaga aza kunsuza nkabona aragenda yunamye ndavuga ariko dayimoni urasuzugura uvuye kuri kanseri ukomeje gutegera kuri sonde ndabona ko dayimoni wiyita iki amina ngo imana ageze kubwira Zerubabeli ngo wa musozi we wiyita iki ngo imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli irabati indi misozi ko nyizi wowe wiyita iki imisozi ya Kanyarira turayizi Kadeshi turahazi ariko ireba uwo musozi ibona ntabwo iwuzi irabango ariko ubundi wiyita iki imbere y'umugaragu wanjye Zerubabeli nanjye ndavuga niko kanseri wiyita iki uri igiki ujye wambara imbaraga zo gutegeka kuko imana yaduhaye ubutware n'ubushobozi nuko utazi imbaraga zikurimo nuko imana yagukoresha kandi ikagukoresha ibikomeye kubera ko n'imana ikora ku mugaragaro amina ndongera ndabahuza mu rugo twagiye tubona imana nk'uko abayisraeli bagiye babona imana ica inyanja mu amazi inzira mu nyanja bakambuka natwe nuko twagiye tubona imana ndongera ndabahuza baraza noneho kuko barangije kuyumva noneho nta wundi muhanuzi ujya ubahanurira keretse njye amina kandi ni ukuri kwima imana ijya imfasha ikankoreramo nabihanura ikabiherekeza amina imana ishime nza kubwira musaza wanjye ngo mbonye imana iguha visa ujya kuba Canada arambwira ati Jeremene noneho iyi visa irava he visa imana kuguha visa ni amasegonda kuko n'abatuyeyo ntacyo baturusha imana ishime ubu tuvugana niho aba ari kumbwira ngo wansengeye nkaza mu bukwe bwawe imana ishimwe ndabizi neza ko azaza kuko nasenze imana ikora nasenze imana igira neza nasenze imana ivuga naramubwiye ngo umperuka niba ubu noneho nsigaye nkoreshwa n'imana arambwiye ati imana irahamba
ndashaka kuzaza nkumva iyo mana ndashaka kuzaza kureba iyo mana ndashaka kuzaza kureba uwo mugabo imana yaguhaye baramukunda cyane mu rugo amina imana igitanga agaciro hambye wakaburiye handi wasebeye ni imana igizika kugirira neza ni imana iteturura imana ishimwe cyane ndasenga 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 numva ndayumvishe ndamubwira ngo yisonde wambaye ni yakane ntanubwo najyaga mbara sonde yambaye warugiye kwambara sonde ya gatanu ariko imana irambiye ngo esho uzagenda bagiye kukwambika sonde basanga uri muzima yatashye na sonde yambaye komera imana amashimeshi cya imana tuvuga irahari ni imana ikora ku manywa yiha ibyo bintu byakomeje kunzerereza ndakomeza mpinduka ikiraro ndakomeza ndiba ndakomeza mbatesha umutwe washyira hasi isaha ihenze Jerimene nkaba ndayibatuye isakoshi sinayitinyaga Jerimene nkaba ndayiyoye ayayayaya ariko imana igira neza turinda gukubitwa nakubitwaga na data rubanda bona bagiraga basazi narakwibaga bwacya mu gitondo ati Jerimene nibiki wampaye nkasinzira ukanyiba nkabwa ngiyewe sahubwo nahuriye he na kumbi nagukubise fenerika nari ngeze mu rwego rwa fenerika amina ndayiba ariko ntacyo yamariye maze gukizwa inzara yajyaga indya nkajya mu myenda yanjye nkaba ariko se kunagiraga amafaranga ubu habura niye bitanu yaba yarisetsa ahantu ndayabura imana irankuba irankuba ingeza ku rwego yumva ikwishaka reka nkubwire namenye yuko imana idukaranga ipfundikiye imana ishimwe haleluya kubera yuko ni imana itagi duteza abantu niyibonye bigiye kukuyobera ifite uko yiranje gacinzira iyibonye byakomeye ifite uko yiranje gacinzira iyibonye byanze ifite uko yiranje ikabikora komera imana amashyi menshi cya ariko imana iratangaje ninjiye mu rusengero munsi wa mbere ndebe ukuntu abana b'abakobwa bari kubyina igisirimba gahinda karanyica hanze hari abana bababaye hari abana bahora ku mashoro ubu barasinziriye satani arabakoresha ijoro ubu ijoro riri bubabone kandi mu ijoro ni habi mu ijoro wapfira mu ijoro wahagwa ariko imana ishimwe ko yaturinze kwicirwa mu majoro ndarira ndeba abantu b'abakobwa ukuntu barimo gusirimba imana yamwe ngo ndi kugukorera deliverance isaha ya saa cyenda yo guhanura igeze imana ihita itegeka ngo ejo bazajye kumbatiza nge nabatijwe ntize umubatizo amina kwa kunda abandi biga umubatizo bibiri avuga ngo bazemera mu babatizi bwaracyeye banjyana mu mazi dore isari rero ngo rirakubita ry'abarokore uzi kugirira umuntu ishyari ivuye mu kabari unaniwe aje gusanga ngo aruhuke nkaho wamwegereye mukundane barokore urukundo rurabuse mu barokore ariko ni mukundane iyo ahantu hari urukundo satani ntago abona aho apfumurira mu rukundo satani ntago abona aho apfumurira ariko mwatangiye gushwanaga niho satani yinjirira akabona uko abatandukanye ariko imana ishimwe kwidufiteho umugambi mwiza ngo abazi imana yabo bazakomera ngo nibamara gukomera bakora iby'ubutwa nabwo iby'ubutwara ari ugusenyana iby'ubutwari ni ugusurana ukamenya ikimbabaje nimba ntacyo ushoboye gukora ukansengera ntabwo ukwiye gufata ibitenge 30 ngo ukubite muri mare hari wa musengana ufite icyapfumutse ntabwo ukwiye kwirirwa urya kandi hari abandi ufite ari abandi bahari batariye mwige gukorera Imana nge na sheri wanjye tujya tujya mu muhanda tukawataka tukavuga gukomera kw'Imana tutitaye yuko hari abatureba tutitaye yuko hari abaduseka Imana ishimwe ko ntanujya duseka bo bareba ibigango afite bareba igihagararo afite bakavuga nimba uyu muhungu ari kuvugira Imana gutya nge ndi igiki tugenda dukuramo benshi nawe tangira ugende ubwire abantu kw'Imana ikora wikwemera kwicara mu rusengero wenyine genda muhungu uvuga Imana amina kandi ngo imirimo yabera izibukwa
imbere y'Imana izibukwa n'ukuri kw'Imana ngo gukizwa kutagira imirimo kuba gupfuye shaka ikintu ukora mu nzu y'Imana ntukinjire mu nzu y'Imana imbokoboko amina kirazira nawe gira icyo ukora Yesu azakwibukireho Imana ishimwe ndahamagarwa ntangira kubwiriza mu muhanda abantu bakajya bambona bati yarasaze muri iminsi nsigaye numva nshaka gusubira Cadillac aho yahoze Riziki amanurira yasanze mpagaze hanze nari maze kwiba umuzungu miliyoni igihumbi cy'idolari ngikenyereraho nari amafaranga reka umubwire nta mafaranga wandataho inote nzuko bazirya nzi nuko zishira ibintu bitari bimana ntacyo bimaze nta n'uburinzi babifite ariko ibintu byubatse kuwiteka naho bijya ngo biringiye uwiteka ngo bameze nk'umusozi witwa Siyoni utabasha kunyeganyega ngo ahubwo uhora uhamye iteka komera hari Imana amashyi menshi araza arambwira ngo Imana irambwiye ngo uri umushumba ndavuga n'uyu muntu yarasaze nambaye mukonda utu mukondo nawe ujugunye ikabuturi na santimetero bote ziragera meze nk'ininja amina arasanga ndi kumwe isigarada ariko nami shareka mbabwira abahanuzi baratinyuka arasanga afite dani hiri atumva ko Imana ivuze ntiri hehe ati ravuze ngo uzakizwa ego uzakorera Imana ubwo atari ko se nkaba baba bateye baturukahe nareba ukuntu yambaye ijipo igera ku gitsi hashimwe Yesu watwigishije kwambara Imana ishimwe ko yatwigishije kwambara ni rubasha ntabwo twari kubona aho tuzajya duca aha kawati ndongera ngangike bwire ndagenda irindi jo akagangika kandi yarafite gahunda yo kugenda mu gitondo gahunda zigapfa cyangwa se agahamara ngenzi yayo akayibwira ati gusohoka byananiye kuko ziba ziziranye nzanira agatenge nyabuna agakubitaho kagira ngo ni umuntu kandi ninjoro ari bubunuzi atumva ko Imana ivuze Imana iravuze ngo indiri y'indayirahiye ndabare ku nk'uyu yasaze naga ziza zirukanka ngo uyu yasaze ate ngo iravuze ngo iherezo ryanyu rirarangiye Imana iravuze ngo irarambiwe nta muntu uzagaruka gutegera hano batabasazi baragwira mwahamagaye polisi yakirikana ati niko Imana ivuze turamubwira ati Imana iri he ngo rega nawe uza wo ni nange urimo gupinga cyane mujomba amagambo ariko bite byawe ntukazajya gutera isese ntukazajya kutubwira ibyo ntabyo dushaka arambwira ngo wowe uzayivuga imvura izagukubita izuba rizaguha ndavuga nivuga ugende akimara kushingura ikirenge tuhita tubona Kadira ku muri ruratse ndavuga ni kambayeho nagiye kera kubusa ndavuga nariye ngo yongera mbwira Imana ngize amahirwe yasubiye inyuma gato arambwira ngo ikimenyetso Imana irambwiye ngo hari umuzungu mwari muri kumwe umwibye igihumbi cy'idolari ari kuguhiga nagufata yarangije kubivuga ni uriye mu modoka kare izindi zagiye zigwira nazivunika ngira nagiye kare amina none ndi kuyivuga mukomere Imana amashyi none yangize umushumba amina ni Imana ihindura amateka uwari umushumba akaba umwami